Yes, umugoroba mwiza nshuti bakunzi mukurikira amakuru yo kwibara TV. Ndabasuhuje mbifuriza ibihe byiza cyane, nako mbabwira ngo mukomeze kugira ituze, mukomeze kugira umunezero, witeka Imana akomeze abishimira aho muri hose rwose. Reka mbabwire ngo kunda cyane abantu muri mu gihugu cy'u Rwanda. Ese mumeze mute, mwiri mute, umunsi wanyu wagenze gute? Abantu muri mu gihugu cya Congo, nizere ko umunsi wanyu wagenze neza cyane. Abantu muri mu gihugu cya Kenya kwa William Ruto, abantu muri kwa Raila Odinga, abantu muri ahantu hatandukanye hirya no hino ku isi, abantu muri kwa Cyril Ramaphosa bo ni South Africa. Reka mbabwire ngo ibihe byiza cyane. Hari abantu muri mu gitondo, namwe ndabibuka, niba mbabwira ngo mukomeze kugira igitondo cyiza, ari nako mbabwira ngo mukomeze kugira umugoroba mwiza cyane. Abantu mukomeze kugira guhuza amasaha natwe mu karere k'ibiyaga bigari. Mu karere k'ibiyaga bigari tuvugana, nkubwiye inkuru turi mu masaha y'umugoroba hagati ya saa 12 na saa kuzamuka, niyo masaha turiho. Ubwo abantu duhuza amasaha, reka mbabwire ngo ibihe byiza cyane kuri mwese. Ubu ndabihera hehe, inkuru ndazihera kuko inkuru ari nyinshi muri M21 ndetse na FRDC. Kimwe gikuru cyo muri byo nuko M23 imerewe nabi cyane ku murongo w'urugamba. Ku murongo w'urugamba uti bimeze bite? Nibyo bintu nje kugira ngo tuganire, niyo mpamvu nkubwira ngo we goma hafi yawe. Niba uri kutwumvira kuri telefone, niba ahantu hose uri kutwumvira, reka nkubwire ngo we ba hafi yawe kugira ngo dukomeze kumenya amakuru atandukanye. Nshimira abantu mukomeje kubana natwe, mukomeze kutwereka ko mugenda mudukunda, mugenda mutwereka ko turi kumwe. Abantu mugenda muduheza comments, abantu mugenda mukanda likes, abantu mugenda mukanda share. Namwe reka mbabwire ngo ibihe byiza cyane kuri mwebwe. By'umwihariko reka twongere dushimire ibindi bihugu biri hirya no hino, bihugu by'amahanga biri kugenda bikora iyo bwabaga, biri gutanga support yose kugira ngo intambara iri kubera mu burasirazuba bw'igihugu cya Congo ibe yahagarara. Ni byinshi biri kugenda bakora, hari abari kugenda bohereza abasirikare, hari abari gutanga training, hari abari gutanga ikisa, hari gutanga intwaro. Mwese reka mbabwire ngo aho muri rwose salute, ndabasuje cyane. Bwa ngaho twavuga nka Uganda twabashimira cyane, aho ngaho twavuga nka South Africa, mwebwe turabashimira cyane byimazeyo cyane kubera ko mumaze iminsi mutanga intwaro bikomeye cyane. Ariko nanone by'umwihariko nubwo MONUSCO iri kuva mu gihugu cya Congo, nayo ntabwo twakibagirwa kubashimira kubera ko batanze imyitozo ikomeye cyane kuri FRDC, imyitozo yo kugendera muri kajugujugu, imyitozo yo kurwana muri kajugujugu, imyitozo yo kurwana mu mashyamba y'inzitane. Iyo myitozo rwose yagukize umumaro cyane ku ngabo za FRDC. Niba mvuga ngo tubabwira ngo rwose salute cyane kuri mwebwe. Hari ikindi cyugo tugomba gushimira kije kije gufasha FRDC kurwanya M23 mu minsi yavuba. Abwo ngo twavuga nka Chad nanga turashimiye kubera ko umusada wanyu turi kugenda tubona neza cyane ku murongo w'urugamba. Dukurikije ukuntu ibintu biri kugenda bigenda rwose, turi kubona abacadian bari kugenda bitwara neza cyane. Namwe rero reka tubabwire ngo saliuti, abantu mubasha kutwumva muri mu bihugu byo hirya no hino, reka mwese tubabwire ngo saliuti. Hanyuma reka turebe ku murongo w'urugamba byifashe bite. Kimwe cyo mu magambo make 23 nuko imerewe nabi cyane. Ikindi nakubwira ko tuvugana, reka mbanze ngaruka inyuma ho gatatu turebe ukuntu byari byifashe. Ku nkuru ibanziriza iyo nkuru namaze kubabwira, hari abantu bagize confusion baribaza ngo what happened mu kuri M23, niki cyabaye kuri M23? Bamwe batangira kujya hari baratukana baragira gute ngo M23 ngo ntago bishoboka. Byashobotse uyu munsi byongeye kubaho. Niba mbabwiye ngo M23 yatwikiwe mu nzu rimwe na rimwe, hari ubwo igabwe bitero ugasanga M23 baragiye bitsimbye mu nzu, yewe rimwe na rimwe batazi ngo ni yande. Ibi bikunda kuba kuri M23 bakabikora bari ku rugamba. Ndabanza guhereza urugero. Mu minsi yashize Kenya ijya gushinjwa ko ishyigikira M23, bagiye ku rugamba bari kurwana ku rugamba, hanyuma FRDC yirukankana M23 yirukankanye mu gihugu cya Kenya. Mu by'ukuri nubwo yirukankanye muri Kenya, ntabwo yari Kenya yari ihamagaye M23 ngo baze mu gihugu cya Kenya. Ariko ibyo byatumye FRDC yitekereza ngo Kenya n'umuterankunga mukuru wa M23. Nubwo ngo M23 yo ikora ibintu bira gutekereza, reka mbivuge gutyo, nta gutekereza ngo biraza kugenda gutyo. None niba bari kwirukanka bari guhunga FRDC iri ibari inyuma n'amasasu, bagahita bagera ku nyubako runaka. Icyo bakorana binjiramo. Mu kwinjiramo FRDC maze iminsi ikoresha ikintu cyo kutwika. Si ubwa mbere inkuru mbabwiye inkuru y'uko FRDC yatwitse M23 bari mu nyubako. Abo bagahita binjira mu nzu, hanyuma FRDC kubera ko izi ukuntu iba yateguye urugamba, ivuga ngo twebwe ikintu dukora ni ikintu bita operasiyo karundura, operasiyo yo kumaraho, turagenda dukongeze. Nyuma yo gukongeza nibwo turaza kubona resulta y'ibintu bigiye kubaho. Ntabwo ari ubwa mbere M23 batwikiye mu nzu, kubera ko n'ubushize mu minsi itarenze itatu iyo nkuru nayibabwiye bari mu gace runaka, hanyuma bahita batwikirwa mu nyubako bari binjiyemo. Ni ukuvuga ngo nzareka kubabwira inkuru z'uko M23 yatwikiye mu nzu ryari. Umunsi M23 izaba ibasha kurwana ku giti cyayo, noneho ikaba nyine ikaba yakomeza kuresista, nyamara nta bigende gute, okay, itakinjira mu nzu, nyamara ninjira mu nzu FRDC yo ikintu gukora nta kindi irakureka. Icyo ni kimwe, ukinjira mu nzu niba ari tuvuga wenda niba vumbuye nk'abasirikare nka 50 ba M23 bakabirukankana,
M23 yo ikora ikintu gishoboka cyose rimwe na rimwe naho najyaga mbona M23 bari kwirukanga bakitsimba mu mikokwe ugasanga bagi mu kingo bitsimbyemo ubwo ngaho nkwaje kubita mu ikintu giturika ubwo urumva ko M23 ngo bahashira hose niyo mpamvu nkubwira ngo rimwe na rimwe M23 yaturikiye yatwikiwe munza aho ngaho ikintu mba kigeje kubwira ngo heza confirm the stories ni inkuru iconfirminga ibintu mba nakubwiye bwa mbere kubera iki ejo mitanza nkakubwira ngo bimuse hari kubarurwa abasirikare ba M23 bangana gutya na gutya bapfuye bazira umuriro nibwo muzajya mubyemera ariko nge nambwiye ko ibara TV nkuhereza any updates update yose mbonye ukuntu iba ihagaze uyu munsi ronje kubabwira iki emozije ikironje kubabwira ikintu gishyashya hari abantu bamaze imisi banyandikira bandika muri comment turazisoma nkazireba rwose abandika ngo ese kiseke duko amazi imisi azana intwaro kiseke duko ariko intwaro yazanye ko atazikoresha akomeza zari zindi ko atarikoresha abasirikare yazanye akomeza zana bandi bla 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 ibi nibi yego nibyo uyu munsi rero ngiye kongera mbabwira indi nkuru imeze nk'iyo ngiyo tayari uyu munsi kisekedi biri kuvuga yuko yamaze kuba yazana ikindi kimodoka kabutinda ikindi kimodoka karabutaka kuvuga ngo n'ubundi mission yo kuzana ikimodoka kuba ari ukugira ngo banangize M23 gusa ikintu gitungurana kinagora abantu nuko effort nyuma yo kuzana icyo gitwaro nta kindi kimara iraza bakayishyira aho ngaho wenda nicyo kintu gikomeje nge ntabwo nareka kubabwira ngo FRDC yazanye ikimodoka kandi nakibonye namaze no kubona n'amakuru yo ntabwo nareka kukibabwira nyine abakomeza mutanga comment ngo FRDC kuzana intwaro ntizikoreshe ye nibyo ndanemerana namwe ariko nge nta bushobozi mfite bwo kuba nakubwira ngo nakubwira ngo FRDC nikoreshe intwaro kandi nyamara nayibonye yaje okay ejo mundi Uganda imaze imisi yohereza intwaro imaze kohereza ishuro ebyiri imodoka z'intambara imaze kohereza ishuro ebyiri South Africa imaze kohereza ishuro zigera muri eshatu gambero rezo kajugujugo hereza no mu rwanya iyo ngiyo ntago tubize ntago tuzi ngo iri ku rwanda rahe ariko nyamara ngiye kwibara TV ntago nzareka kubwira ngo yazanye ingabo nazibonye yazanye intwaro nazibonye ngo ndeke kubikubwira nje wicyo nkora no kubwira ngo bazizanye nyamara bazizanye bavuga gutya hanyuma za ntwaro zagiye uyu munsi rero bazizanye bavuga ko iyi modoka ngo niyo ije ukuba yashyira akadomo kuri M23 ni modoka iko izo berekire ni modoka kinambara kizubira mu bintu by'intambara ni ibintu bigaragara agusubwo kiraza kuza kikoma kuri bya bindi basanga nyo n'ubundi basanzwe barwanisha ndakumenyesha ko iyi modoka ije ntabwo iri modoka ya mbere ije muri FARDC cyangwa muri Congo kuko murabizi ko mu minsi yashize abari bafite hari izo baguze muri Uganda izo murabizi bwa mbere bazanye eshatu bwa kabiri bazanye ebyiri izo mwara zibonye ukigoza South Africa yohereje kajugujugu iyo kajugujugu kuva yaza nta munsi ndayibona ku rugamba icyo ni ikindi tukongera kutwikoza kuri drone CH4 guturuka China haje eshatu iyo nkuru nari babwiye mwarayibonye izo eshatu zimaze kuza uyu munsi ku rugamba dukunda kubona imwe izindi ntumaze ngo zijya hehe ukajya kuri siko yo guturuka muri China bazanye izigera muri enye uyu munsi tubone zitarenze ebyiri niyo mpamvu ntihandu uzahera hasohoka ibihuha bivuga ngo M23 yarashe siko cyangwa se drone niyo mpamvu usanze ngo hano buri babivanga niba FRDC yazanye ibyo ngibyo rimwe na rimwe ntibikire ku rugamba M23 yo ihita iporofite igahita ivuga ngo za zindi zitari kuboneka yahise zirasa nyamara FRDC perezida Félix Antoine Tshisekedi wa Congo akomeje kwirwizwaho izindi ntwaro nyamara n'izihari zitarimo zirakora nge ntabwo nareka kubikubwira zirimo ziraza nyinshi iki ni ikindi kimodoka yavuze ko ari cyo kigiye gushyira akadomo kuri M23 no kugira ngo barangize ya mission yabo bihaye yo kurangiza M23 mu minsi ingahe mu minsi ijana gusa ubwo ni umwana amezi atatu n'iminsi icumi iyo mission yo iracyakomeje cyane ubu tuvugana mu gihugu cya Congo iyo mission nubwo imodoka itarahagera uyu munsi rivugwa yuko ishobora kurara ihageze Tshisekedi rero bwakomeje kwirwizaho intwaro cyakora kimwe cyo ntabwo duherutse kumva bavuga ko bazanye izindi ntwaro abandi barwanyi ariko mu minsi yashize mwabanye ko bazanye umufiririzo guturuka muri Chad abo muri Chad cyakora bo uyu munsi bari ku rugamba ari bakira nubwo haje ingabo zigera mu 2000 ndakumenyesha ko ubu tuvugana nta ngabo zigera ku 1000 ziri ku rugamba iyo urebye ako murongo rugamba ntago bana barenze 30 ijana se ntago barenga abagira ku 2000 bose n'ubwije kuri ko abashyira mu ntambara nkuko bahari ukoherezamo n'abacasho bose ukoherezamo Sadek na Wazeri n'abandi ndakumenyesha ko iminsi ijana nayo ubwayo yaba ari myinshi kuri M23 ariko ikibazo gikunda kuba musanga bazanye intwaro bazanye ingabo ariko ugasanga ntago ziri kujya ku rugamba zose nk'uko bikwiriye nyamara ukumva Tshisekedi akomeje gushyira umukono ku masezerano y'ubufatanye mu gisirikare ndetse bakanamwohereza abasirikare nk'urugero nababwiye inkuru yuko haje abasirikare bo muri Mali na Nigeria na Burkina Faso abo bose nta n'umwe ndabona ku rugamba ku mafoto yose ajya hanze ku nkuru zandikwa ntabwo ndabona umuntu uvuga ngo ni umusirikare wa Burkina Faso umusirikare ku rugamba never
ariko nyamara ukumva kiseke dimuzi yazanya abandi okay nina byiza ndetse kandi babikomerezaho wenda one day basa ntawamenya operation bari gutegura reka tugire tureme nange kwibara TV ndari kujya ngo nzaguhereze amakuru y'ikintu bizagenda nzayagwereza neza cyane gatano kuri gatano inkuru nane nkuze nti ntayindi kwa kubwira ngo FRDC yamaze kwakira ikindi kimodoka cyane ikindi kimodoka gikoreshwa ku rugamba ikindi kimodoka gikomeye cyane mu ntambara ubwo rero turaje turebe ngo ese iki kimodoka ku rugamba kiraza gutanga iki hari umusaruro kiraza gutanga cyangwa se FRDC harukundi ibije kugenda ngayo nguko ndabashimiye Kwibara TV mukomeze umukoresha subscribe nyinshi cyane kugira ngo tukozuze umubare mwinshi cyane mudukomeze dukurikirwe amakuru yo update dukomeze tuyabaheza uko update ibonetse ndabashimiye mukomeze kugira umugoroba mwiza abari mu gitondo mugire igitondo cyiza abari kugira uhenga ariko namara ikwera mu rusezo rw'igihugu cya Kongo namwe reka mbabwire mukomeze kugira ibihe byiza ariko tunabwira ko M23 ari igihe gito FRDC cyangwa se umuyobozi w'igihugu cya Kongo mwitoriye president Félix Antoine Tshisekedi agahita ashyira akadomo kuri M23 kubera ko iyo urebye ibintu byose ari gukora nta kindi abayifuza no kuvuga ngo twebwe ikintu twifuza no gushyira akadomo kuri M23 ubwo rero turaje turebe niba koko akadomo kuri M23 kazakunda mu ya misi ingahe muri ya misi ijana niba barabyemeje ntago bazabaradohoka niyo mpamvu bakomeje kwirwazaho ikwiguzaho izindi ntwaro ndetse n'abandi barwanyi gatano kuri gatano ndabashimiye mukomeze kugira umugoroba mwiza cyane kuri Biara TV icyo tubwire nuko tubakunda